uyu mwana yitwa Jonathan muhawe n'Imana Rafiki. Akunda bihebuje umukino w'amagare, ahorana n'igare. Igare nibwo buzima bwe kuva yabona izuba kugeza uyu munsi afite imyaka 9. Isuku igira isoko. Uyu mwana ni mwene w'Imana Jean de Dieu Rafiki, umwe mu bakinnyi batanu b'inkingi za mwamba zubakiweho umukino w'amagare ugezweho tubona uyu munsi mu Rwanda, ukinwa ku rwego mpuzamahanga. Rafiki yakiniye ikipe y'igihugu mbere y'uko ahagarika. Ubu akaba akanika by'umwuga amagare akinishwa amasiganwa mu kigo mpuzamahanga cy'umukino w'amagare cya Musanze kizwi nka Africa Rising Cycling Center, ari naho twasanze uyu muhungu we. Ni kubera navutse papa nyonge kigare niga kunyonge kare numva ndikunze. Nabitanje mfite imyaka 5. Avuga ngo ngomba kumusimbura kwe nawe yabigiyemo. Ubuhanga bwo gutwara igare uyu mwana afite, ubwenge afite mu buzima busanzwe ndetse n'igikundiro byamuhesheje igare nk'impano. Narikuye ku bantu bubatse umuhanda wa mountain bike hano inyuma y'ikigo Grand Verseri yanjye bararimo. Ni impano kera nyigifite imyaka 6. Reka kundi igare ni mu gihe kuko yabaye kenshi mu kigo cy'imyitozo mu Kinigi, akura abona bakabuhariwe mu mukino w'amagare mu Rwanda bakamuganiriza byinshi kuri uyu mukino, gusa muri bose yikundira uyu. Nyamara barenshi kubera yatsinze amakuru si benshi, banakina neza kandi agakina no mu makipe yo hanze. Bitandukanye n'uko we na benshi mu bakina uyu mukino w'amagare bawinjiyemo bigoranye, Ndayisenga Valence asanga uyu mwana afite byose ngo azabe umukinnyi w'amagare ukomeye, dore ko amaze imyaka myinshi amuzi. Uyu mwana ni umunyamahirwe kuko papa we yanakoze umwuga wo gutwara amagare Rafiki. Ni umuntu wakinnye amagare hano cyane mu Rwanda, arazwi avukira hano kuko nabo uko nanjye nza bwa mbere muri national. Uyu mwana namusanze muri iki kigo na papa we yabagamo ariko atagikina amagare, na noneho anabana na coach aho no mupetena waba hano kuko yanamenye igare ari muto, ngira ngo yamenye igare afite nk'imyaka nk'ine n'umwana ine gutyo ine n'igice yari azi igare neza. So kuba rero twe turi hano nawe akaba hari ubona akunda igare cyane, ikintu cya mbere ni nayo mpamvu ngira ngo arimenye kare. Ariko akunda igare, ubona ibintu byose abashaka kutubaza, ubona ni wa mwana uganirize se wumva ushaka kuzamera nkande akubwira ni Valence, ariko ugasanga na wa mwana ukurikirana n'ibintu byo hanze mu magare, ukumva kubwira Cape Park ni wa mukino bakina wa mountain bike ubera South Africa nk'ukomeye, ukumva ni wa mwana mbega wisanga mu bintu byose by'igare. Ugasanga rero ni amahirwe kuri we kurusha twebwe twakuze tukisanga mu magare n'ubundi turi bakuru tutarigeze duhura nabyo turi batoya. Basanga rero afite amahirwe menshi rero no kumubona uyu murabyibona nta kintu kizatuma atatwara igare. Papa we arabikunda kuko yabikoze nawe akaba bikunda, nkeka ko bizamworohera kurusha twebwe. Papa we azamushyigikira, wareba naho igihugu kigeze ubu ngubu mu kudevelopa ibintu bijyanye n'igare na siporo y'igare, usanga byoroshye cyane kugira ngo n'umwana azabashe gutwara igare. Afite chance kandi ndabona arabimerita. Jonathan akurikiranira bya hafi amasiganwa mpuzamahanga ndetse usanga abazi benshi mu bakinnyi bakina uyu mukino ku rwego rw'isi. Kiss from Contador. Aba akunze kubabona kenshi iyo bakina isiganwa rya mbere ku isi Tour de France idashobora kumucika kuko buri mwaka yireba kuri televiziyo, inzozi afite zikaba ari ukuzayikinira we ubwe. Ndimba nake na ku rwego Onakina na Tour de France. Ndayisenga Valence watwaye Tour du Rwanda ebyiri asanga uyu mwana akwiye gukurikiranwa hakiri kare agahabwa ibyangombwa ukagenda kura kugira ngo azabe ingimbi yarateguwe neza. Ise arasabwa kumushakira igare mpaka igihe azatangira gukina hano mu Rwanda kuko nta kategori z'abana zihari, ariko nagera mu myaka 10 agifite igare azaba isaza agerageza kumujyana mu muhanda amutoze.
amutoze 10, 11, 12, 13 azahita atangira gukina. Kuko urabona hano mu Rwanda hari abana b'imyaka 13 batangira bagakina. Ubona atangira gukina muri 13, noneho se azareba icyo akeneye mu bintu bijyanye n'imirire. Amufashe mu bijyanye n'imirire kugira ngo akomere ashake imbaraga hama yinjiye muri competition. Iyo umurebye usanga uyu mwana ibyo byose abyiteguye. Usanga hari icyo asaba se. Kumfasha tukanyongana rimwe na rimwe hanyigisha uko bajya mu muhanda. Bandayisenga Valence, Bansengimana Jean Bosco na Barerwa Joseph n'abandi benshi bakomeye mu mukino w'amagare mu Rwanda ntabwo babashije kugera kure mu mashuri. Jonathan Rafiki we urukunda akunda igare rungana n'urwo akunda ishuri kandi nta kibangamira ikindi. Itwara neza mereka no kuwa gatatu. Inzozi uyu mwana Jonathan Rafiki afite tumwifurije kuzazikabya, naho ku bashinzwe kubungabunga impano iyi taranto ntizazime.